Bakunzi ba Evangel Maman Dieume TV twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe aho muherereye hose. Mbashimira buryo ki mukomeje kudukurikirana. Imana yo mu ijuru ikomeze ibahe umugisha. Munyemerere twumve ikimana idushakaho. Turebe niba twarakiranutse kubyo yaduhaye. Turebe niba tutarariye tukibagirwa. Mbese wowe waba waribagiwe wabunejeje Imana. Ndagusabye ukurikirane iki kiganiro. Hanyuma twumve ikimana idushakaho. Katubanze dusenga Imana. Uwiteka Imana yacu, mu izina rya Yesu turagarutse kugira ngo tugire icyo tubwira ubwoko bwawe. Shimwa uhabwe icyubahiro kuko ubw'ikiganiro uduhaye. Ndakwereka abantu bagiye kucyumva, Mana yo mu ijuru, ubereke ko ari wowe wabahaye ibintu. Mana yo mu ijuru, nitujya tujye dutekereza ko hirya yacu hari abandi batabonye icyo kurya. Duhe kunyurwa nuko duhagaze kuko uri Imana ishoboye byose. Urakoze rero bana natwe muri iki kiganiro rata, imbaraga z'ijuru zigaragara ahantu, ndetse igihagararo cyanjye kibure haboneka icyawe. Urakoze ko bikoreye kuyubahisha mu izina rya Yesu, amen. Bene data, munyemerere dutangirane iyi korasi. Kora kora korera Imana, kora kora korera Imana. Kwa Satani naho barabira ibyo yakora. Mugabo we ukorera Imana, ye mubyeyi nawe ukorera Imana. Kwa Satani naho barabira ibyo yakora. Haleluya. Kwa Satani naho bari kubira ibyuya. Imana yo mu ijuru gushaka kugira ngo nayo uyikorere. Yikorere haba mu gato no mu kanini. Mwene data uri kunyumva, korera Imana haba mu gato no mu kanini, haba mu bibazo cyangwa se mu munezero, korera Imana. Haleluya. Wowe uri kunyumva, waba uri mu kazi, wumve yuko akazi wagaho umwanya wako, tenugahereza Imana yo mu ijuru isaha imwe gusa. Haleluya, haleluya. Kora ukorera Imana. Mwene data, kwa Satani na ahantu habi. Nge nkiri kuzimu nabonye buryo kibari kugenda babakoresha ibintu by'agatunambwene. Ndakubwiza ukuri ngo korera Imana ntacyo urebyeho. Imana ikubabarika kugeza kuzimu mu yerekwa, ukareba ukuntu bakubita twa amanwa nijoro. Ntabwo wangara kwanga gukorera Imana. Ntabwo waheretse umwanya ibintu byo kuyambika ubusa. Hoya. Ntabwo waheretse umwanya kunywa inzoga. Ntabwo waheretse umwanya kwitobora amatwi. Ni waheretse umwanya ndetse ubusambanye. Kora ukorera Imana kuko kwa Satani ho bari kubira ibyuya. Ni kuyu muririmbyi akubwiye. Korera Imana mwene data, ariko wemerera Imana ikuyobore mu bintu byose ubona wabona wakorera Imana. Mu mafaranga Imana yaguhaye wakoreshereza mu Imana. Ndetse utafite amafaranga ukaba ufite umutima wemera yuko wakorera Imana, kwihana nibyo byakubanisha n'Uwiteka Imana. Haleluya, haleluya. Ndagusabye kugarukiraho. Wowe wanze gukorera Imana witwaje amafaranga, wanze gukorera Imana witwaje ngo ubwo ufite ibintu, ntabwo wakorera Imana. Ndakubwiza ukuri ngo wowe garukirahuze ukorera Imana. Haba mu busore bwawe ukorera Imana, mu busaza bwawe musaza urukunyumva nawe ukorera Imana. Mubyeyi musore nawuze ukorere Imana. Tuje kujambo rivuga ngo rero dukorera Imana kandi tunyurwe. Mu kunyurwa rero Imana ishatse kuvuga, wibuke yuko igihe waburaraga, icyo gihe watukaga Imana. Wumva yuko watukaga Imana, kandi Imana yacu nubwo yari icecetse ariko yarakoraga. Yarakoraga mwene data. Hari benshi baryaga, bari bafite n'amafaranga ariko bagapfa. Hari benshi bari bafite amamodoka, bakarya ibijumba, bakarya ibishyimbo, bakarya ibirayi, inyama, wowe ukaburara wabuze n'ibishogoro, ariko bakanga bagapfa kandi barya neza. Mwene data, Imana yo mu ijuru ikakurinda, ariko kuko uri umwana w'umuntu ukaniganyira uvuga yuko Imana itakuzi. Wumvaga ko Imana itakuzi, wumvaga ko Imana itazi mubo yaremye ko nawe
birimo, ariko nje kukubwira ko Imana nubwo icecetse biri gukora. Haleluya! Imana ibiri gukora mwene data. Iyo ubonye mugenzi wawe ukurusha ubutunzi amaze gupfa, wowe kandi ntacyo uricyo, no mudugudu batakuzi, akagari ntabwo gakuzi, nyamara ukumva runaka wawunduzwi n'amahanga, ukumva arapfuye, si ukuri mwiza arata kubikuretse, si ukukiranuka. Menya yuko hari ikimana igushakaho. Nubona mugenzi wawe apfuye, rupfa bari kukubwira ngo wamubonye uriya runaka, abari kukubwira ngo nawe witegure ejo nzaza. Kandi wibuke ko iyo ugiye kuryama ugakuramo umwambaro, uba uri kubwira isi ngo yego wasiwe, sigara n'iyikanzu, ejo n'ingaruka uzongera uyintize. Mwene data, iyo ugiye kuryama uvuye gucuruza, iyo ugiye kuryama ufite amafaranga kuri banke, uba uri kubwira isi ngo wasiwe, sigarana yari amadolari ari kuri banke, nawe wasiwe kandi usigarana inka zanjye, nawe usigarana inzu zanjye, usigarana umugore n'abana, ejo ninzagaruka uzongera ubintize. Bivuga ngo rero ibi bintu warunze ukanga gukiranuka, dore Uwiteka Imana iri kukubwira ngo ngwino wihane, kuko Uwiteka Imana iragutegereje rata ngo uze akubabarire. Ikindi kandi wige kunyurwa. Hari abantu batakinyurwa. Imana wo mwijuru iri kuguhereza icyo kurarira, ukumva wifuje inyama zo kwa runaka. Mwene data garukiraho, nigiye utabonaga ibyo bishyimbo n'ibirayi bwarakeye, ndakubwiza ukuri ngo igakunyurwa. Ufite amadolari 1000, uri kubona runaka yubatse etage, ukifuza za etage kandi nakazi ufite, ubwo rero ntabwo ukinyurwa. Rata nkubwiza ukuri ko Uwiteka Imana yo mwijuru iyo yagutunze inkoni, haleluya haleluya, bagutekera ifiriti mu mibyizi we. Imana yagutunze inkoni, Imana ikakubahisha warayubashye, bagutekera ifiriti mu mibyizi, kandi bikorera kwiyubahisha. Ibikora bagusuzuguye bakiriho, kugira ngo bamenye ko dufite Imana ivuga, kugira ngo bamenye ko dufite Imana itabara ku mugaragaro. Haleluya haleluya. Ndagira ngo wumve yuko kuba Uwiteka Imana uba witeganyirije. Ni uba Uwiteka Imana umenye ko arangije kwiteganyiriza mwene data. Iyo wubashye Imana yo mwijuru, ni nka uba wubashye umuntu ukomeye utavogerwa. Haleluya. Kandi umaze kumenya yuko Imana yo mwijuru ari Imana ishoboye byose ku buzima bwawe, ndayitambuka nk'Imana ishoboye byose mu bibazo byawe, igatambuka ukayibona, buri wese akamenya yuko wavuganye n'Imana. Abanyumva haleluya, leteko jeve haleluya, abanyumva haleluya. Menya yuko Imana yacu, Imana Jehova Jir, Imana Jehova Rafa, El Shaddai, Imana Jemadai. Imana ni Imana itirengagiza abo yaremye. Iyi ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Ndagusabye wowe kunyumva, wowe muri Afrika, Canada, Burundi, Tanzania, ndetse ndagusabye wowe uri ahantu hirya no hino, wa muzungu unyumve, ndagusabye wubahe Imana, kuko rata uyubashye ituma akazi runaka babandi bashaka bize, kuko yabanje kuhagera urasanga ibabujije amahoro, atujya kuzana furaha mu bisizi. Wa wundi wubashye Imana, haleluya haleluya, kuko yantunze inkoni, irajyayo ijye mu biro, itambuke nk'Imana ikomeye, izicyake ibabwire ngo nta wundi nshaka. Genda muri Afrika mu bisizi urebeyo Mama Dieume, aza ni urakora kuko nubashye Imana. Ayiwe abanyumva haleluya, abubashye Imana haleluya we. Ndagusabye garukira unyurwe, ubaha Imana. Nubakubaha Imana, Imana umwije izakubahisha. Nubaha Imana izakwemeza abakomeye.
haleluya haleluya ndagusabye nukuri wubaha Imana yubashye ikwicazana n'ibikomangoma iyo yubashye ntubura akazi bajya gushaka akazi abandi babandi bakurusha amashuri nubwo birata ubwenge bwabo ariko yo wirasi Imana yaremye ijuru n'isi Imana Jehova jiri itanga akazi iyo Mana ijya muri presidence gatambuka nk'Imana igiye kukuvuganira yagerayo ikajya mu bayobozi bari gutanga akazi bamara kuhagera bagategeza ati nyamara ibona ko ari umuntu wubaha Imana witwa runaka kuko Imana gutunza inkoni agahita avuga ati mushake nimero ze Imana wo mwijuru ikababutsa amahoro ati mushake umukozi wanjye runaka umva shaka utarize kubera Imana wakurikiye Imana yabanje kugera mu biro igahita izikatuma bagushaka haleluya mureka twubate ko jave muteko la gerase ko jave mutevera bisenyeshka gloria murete veje mutarivete ko jave haleluya mureka twubaha Imana iyi Imana yacu ni Imana yo kuteko jave ni Imana yubahwa nukiremwa cyose wowe uri muntu ki wowe udashaka kubaha Imana uri muntu ki mbese urinde Imana yacu Imana iraturisha Imana ikatwambika Imana ikaduha urubyaro we Imana yaduhaye abagabo arabatungana babutsa abagabo wona umugisha n'umugisha abakobwa muri kunyumva wowe utagereje kubona umugabo icyambere nagukundisha nukubaha Imana itanga abagabo ubaha Imana umugabo mwiza ava ku Uwiteka azaguha umugabo rata wa mugabo yabitse mu kabati izamuguha numara kubaha Imana kandi nukuri wizaguha azagukunda umva azagukunda nazaguhisha amafaranga ndazajya mu bandi bagore kuko numugisha uzabuturutse ku Uwiteka Imana mukobwa urukunyumva nukuri garukira dufite Imana itanga amahoro we garukiraho waba warabuze umugabo ngweretse aho abagabo bava ni ku Mana ngwino yisange ngwino yegere iragwareza umugabo Imana yo mwijuru ibi yabitse abasore beza mu kabati babasore bubaha Imana babandi bayoborwa n'umuka w'Imana wowe mubyeyi wowe urukuteshwa umutwe n'umugabo wawe ngwino nkwereka amahoro ari ngwino nari rero si mu bupfumu hoya ntabwo ari kwa Nyaringe oya si kwa Dagoni dore amahoro ntabwo wayabona mu buneguranyi ni wayabona uri kujya gusahura umugabo hoya ni wayabona uri gusambana ngo ugiye kumva bo hanze hoya ahubwo ngwino nkugira inama kukugira inama ni kwiza ngwino nkwereka amahoro twayakuye twebwe haleluya wabashaka amahoro haleluya amahoro wayakura ku mugabo witwa Yesu haleluya umugabo witwa Yesu afite amahoro niwe hubakira abantu ngwino nkwereka ukuntu Yesu mwaganira kugira muganira n'uyu mugabo rero uyu mugabo ntajya mu matiku uyu mugabo ntajya mu bucunyi uyu mugabo ntabwo ajya mu buneguranyi uyu mugabo ntabwo ajya gushakisha amahoro mu byatsi n'inzaratsi nyemerera mubyeyi ubuza amahoro ngwino nkurangira aho wayakura kugira ubana n'umutware wawe nuko waza ku mugabo witwa Yesu ukamushakana umwete wamara kumugera imbere ukamubwiza ukuri ngwino tugura ukuri numara kugura ukuri umubwiza ukuri Yesu umubwira ati Yesu umwami w'amahoro we nanjye ndaje amahoro narangiza reka nkubwire ikintu yanga niwanga ibyo yanga araguha amahoro akubwira ko adakunda gucunisha nakunda gusambana nakunda gucinyuma umugabo nakunda kunegura uyu mugabo namara kukubwira izo kondisiyo ukumva uzishoboye uzatahana amahoro nkuko Satani agira kondisiyo ni Imana yo mwijuru igira kondisi tivera bisenyeri haleluya tikoveje haleluya uri Imana yo mwijuru izaguha amahoro urangije kugura ukuri haleluya nugura ukuri niwemerera Imana nk'umukiza wawe ndakubwiza ukuri ko araca guha amahoro aragukura mu mujinya nujya ubona umugabo uzajya umwishimira atari kwa kundi kwiyobora nk'abagore b'iki gihe batagira umuka wera hari abagore batagira umuka wera babona umugabo araje bakavuga ngo dore yambwira ataje
wa mugore we nawe uteye uco Imana wo mwijuru ntabwo ikwishimira wituka umutwaro we ngo nimbwa wivuga ngo yambwira atashe ahubwo niba wowe uri umurokore ukumva kukijijwe mwene data nubona umugabo ntabwo afite umukawera wenda n'umupagani wowe uzamwerera imbuto mubyeyi nibaje yasinze genda ufata amazi yashyushye umwoze ejo inzoga nizimuvamo uzavuga ati mugabo wanjye burya rero ejo wambabaje ikiza nuko wazireka ukamujyana buhoro buhoro umwerera imbuto zumuka hanyuma nawe azavuga ati burya rero burya nuza nyirarushago mureke none mugarukire ndi kubona noneho atantutse yo wereye umugabo imbuto nukura arahinduka hari abagabo bagira uruhare mu gusenya urugo umugabo yagenda ngagiye mu bagore ubu muhaye shitani wa mugore we yo ukekeye umugabo wawe ubu muhaye shitani nta mpamvu yo gukekera umugabo wawe kuko burya ntabwo yirinda kubera wowe ahubwo najya agenda ujye umukurikiza amasengesho haleluya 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 ndagusabye garukira wa mubyeyi we nawe wa mugabo we mbese ubuza amahoro niki kikubujisha amahoro garukiraho ngwino nkwereka aho wanyura ugahura n'umugabo urakwakira akakwera amahoro uwo mugabo ninde n'umugabo witwa Yesu Kristo ngwino kwihera amahoro wa mugabo we waba ufite umugore wakunaniye we waba ufite umugore anywa inzoga agasinda kandi mugabo nuzinywa ukaba ufite umugore ukwiba amafaranga we agafunguza konti utazi mugabo ngwino nkwereke ngwino hari inzira urageramo ukumva uraruhutse haleluya we haleluya umugabo witwa Yesu arakuruhura yuhuye na Yesu aguha amahoro yuhuye na Yesu agera ku mugore we wananiranye ugasanga yongeye kumubumba bundi bushya wa mugabo we ngwino uhure na Yesu akwigishe buryo ki wakwifata mu rugo rwawe uyu Yesu nagwa kondisiyo zo kukubwira ngo ihangane rati zikondisiyo ukazigenderamo nukuri urabona amahoro uraruhuka haleluya ufite Yesu ntarakara ufite Yesu nubwo waburara wumva kunejeje wumva yuko rwose Yesu Kristo aguhagije nasanze ari umwami muzima nasanze ari umwami uhaza n'umwami unezeza haleluya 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 Yesu Kristo n'umwami mwiza n'umwami w'abami haleluya haleluya Yesu n'umwami w'abami uyu Yesu sinzi icyo twamugereranya nacyo iyavuze abiremerwa no muri presidence rata agomba kuvuga ati nibibe gutya bikemera kuko n'umwami w'abami ababyemera haleluya ariko jeve wibuke ejo bundi bibazo wahuye nabyo wibuke bashaka kukwica shahu Yesu siyageze si wishe mu mateke wibuke amateke si niyo yakurinze cyangwa n'umugabo witwa Yesu wibuke wowe uri muri Canada nibashatse kugufunga hirya no hino bakakutega niwagiye kubera isezerano Imana mwari mwasezeranye uwo n'umugabo witwa Yesu umva nawe wowe wari wambaye ubusa cyagihe wari wambaye ubusa niko Imana iri kungira hanyuma bwarakeye Imana mwijirira kwambika ubu kwambara iby'amadolari ntazi ariko ntago wari wamenya kari izina rya Yesu byabikoze none kunyurwa nabyo byarabuze ngwino mwigishe kunyurwa wabikura he n'umugabo witwa Yesu utanga kunyurwa ndagusabye ngwino unyurwe wambara ubusa Imana yizitwa Imana uburara Imana izitwa Imana shaho nubwo wakubitwa nubwo icacetse yirakora haleluya ndagusabye rero garukiraho ngwino unyurwe shaho mbabwiye ibyo nahuye nabyo ariko ntabwo nigeze ntukimana wabura ukurya ariko wowe ukibagirwa ya nkambi wari urimo ukumva yuko buno utanabibwira mugenzi wawe ndakubwiza ukuri ngo umuntu Imana yagiriye neza natazajya avuga ibyo yakoze azaba ari umuhanga wo kwibagirwa ibyo Imana yakoze bivuga ngo ugomba kwibuka iby'amateka ukabyibuka aho Imana yagukuye ukabibwira abandi ibyo bivamo ikintu cyatuma abandi basubizwamo imbaraga
Haleluya. Ngiye mbabwiye mugomba kunyurwa niba ari akayuzi Uwiteka Imana yagutereye ubu karameze uri gusoroma igisusa bikemera. Icyo gisusa usoromye nikigutere kwibagirwa n'uryo ugahaga mwene data. Nubona uri ugahaga ntukibagirwe. Reka dusome rino somo. Iri somo twumve uko avuga. Nubona uriye ugahaga ntukibagirwe. Reka twumve noneho isomo ryo mu gutegeka kwa 2 ibice 6 umurongo wa 12 twumva uko havuga. Haravuga ngo uzirinde kwibagirwa Uwiteka wagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa. Ngo wubahe Uwiteka Imana yawe abariyo ukorera izina ryayo abari ryo urahira. Imana itugirire neza. Ngo nitumara kurya tugahaga, nitumara kugera muri Amerika tugafata ku madolari, nitumara kugera hariya muri Canada ndetse no mu bindi bihugu Oceania ya Kenya, Burundi, nituzibagirwe bwa buzima bwo muri Afrika twari turimo, nituzibagirwe igihe twaburaraga, nituzibagirwa kenda kamwe twaozaga ku mubiri mwene data, nitumara kurya tugahaga. Imana iravuze ngo nituzibagirwe. Wibuke igihe wakorerezaga ukajya gukorera mwene so agushinyagurira gusuzugura. Ibyo bintu numara kujugaga ntuzibagirwe. Imana irakuyamye ngo ntuzibagirwe. Mwene data wanyurwa gute? Kunyurwa ni ibintu byiza. Mbese kunyurwa nagaseke k'amahoro. Iyo unyuzwe rero Imana iguhaye amadolari 100 ukanyurwa, Imana iravuga ati ubwo muhaye 100 kanyurwa ndamuha 1000. Haleluya. Igwaye 1000 kanyurwa itigwaye $2. Haleluya. Igwaye $2 kanyurwa igukubita etaje esheshatu. Teko jeve kuko wanyuzwe. Imana inezezwa nuko icyo yaguhaye nawe wishima ukavuga ati burya mwijuru hari Imana. Haleluya, haleluya. Ngwino nyurwe mwene data. Ntusibagirwe, ntukibagirwe igihe cyo waburaraga, ntukibagirwe igihe wambaraga ubusa, ntusibagirwe igihe wakoreraga mwene so yarangiza akagushinyagurira. Imana iravuze ngo none kuki wibagiwe? Abandi ngo nimukibagirwe ariko abantu benshi muribagiwe. Kuki mwibagiwe? Niki kibibagije? Mwibagijwe niki? Nese n'amadolari? Mbese inzara yakuvana ku Mana? Ubukira sibwo bwatumuyivaho. Teko jeve ubukira ntibukagukure ku Mana. Umuntu uzi ngo n'umukire wibagiwe Imana uwo yarangije kuba umupfapfa. Na Bibiliya bivugaho umuntu izi ngo aratunze nyamara adatunze Imana mu mutima. Ngo umenere ibanga yuko nubwo uri kubaka inzu rata ukayiteramo amaranga ariko utubasha Imana yayiguhaye, utubasha Imana agwaye ako kazi kugira ngo iriya nzu ijye miranga. Umva yitere vuba. Numara kuyitera kubera ngiye mfite Imana indi mu mutima, nubasha Imana igihe kizagera gutegeka yivemo amadiyemagemo izagutegeka kuko wanze kubaha Imana. Ndi kuyubankarara hanze ukabimenya ndetse ukavuga ati ibi byose ukaba nka nyamutunzi wirundanyijeho ibintu, yarangiza igihe kigeze ngo aza gupfa. Arangije gupfa bya bintu yagiye akarundanya ntabwo byigeze bijyana nawe. Ngo yaragiye ajya mu muriro akigerayo ngabona uriya Lazaro yaratunzwe n'ibyimbwa zisigaje ziwe. Ziriya mbwa zabaga kwa nyamutunzi, ibyo bariye n'ubuvungukira busigara ku mameza. Uriya Lazaro nibwo yajyaga kugira ute gutoragura karya. N'imbwa zo kwa nyamutunzi ibyo zisigaje uriya Lazaro akajya gutungwa ntabyo. Ntukabe nka nyamutunzi mwene data. Nyamutunzi yarabirundanyije ndetse ngo yubatse n'ibigega niko ijambo rivuga, ashyiramo imyaka myinshi azi ngo nibwo bukire cyangwa se nibwo bwenge. Ndakubwiza ukuri ko igihe runaka igihe cyarageze hanyuma Imana iza kumutungura imwaka ubugingo. Ikimara kuba umwaka yaragiye ajya mu muriro arababazwa nyamutunzi arababazwa ababazwa iteka.
nyateko jerite koveje yarate vera bisenyeshka gloria nyalevete koje irte kojeve. Haleluya. Nyamutunzi yarababajwe ababazwa iteka. Ndagusabye rero uyu nyamutunzi wimera nkawe ngo uri kunyumva reka kwibagirwa utazaza kumera nka nyamutunzi. Nyamutunzi yarababajwe. Bibiri ivuga buryo ki yaruhiye ibintu yubatse ibigega ndetse nga yubaka n'ibindi niko Bibiri ivuga. Arangije hanyuma Imana iramutungura yaranze kuyikorera. Nyamutunzi Imana yaramutunguye yaranze no gukiranuka. Imana yatunguye nyamutunzi yarafite amamodoka. Nyamutunzi yarafite ibigega by'ibyo kurya ibirayi ibishyimbo inyama n'ibiki. Nyamutunzi yarafite amatungo. Nyamutunzi yarafite amadolari. Nyamutunzi yarafite za rumoroke numva ayiwe yarabifite byari byuzuye. Ariko igihe kigeze hanyuma Imana iramutungura kuko yanze gukorera Imana. Imutunguye ahita agenda ajyanwa mu muriro kubabazwa iteka. Yagiye kubabazwa iteka mwana w'umuntu yababajwe iteka. Uyu nyamutunzi azira kutumvira Imana. Uyu nyamutunzi yababaye kubera kutumvira, yababaye kubera kutanyurwa. Dore ari kubabazwa iteka navuga ngo n'ubu mwene data ufite ibintu ndagusabye garukira utamere nka nyamutunzi. Dore rero urarazaro we wahoraga iwatoragura. Bibiri ivuga neza yuko nawe igihe cyageze aza gupfa. Akimara gupfa ngo ajya mu gituza cya Aburahamu. Ayiwe haleluya. Ateko jeve haleluya. Yagiye mu gituza cya Aburahamu hanyuma ngo ajya kuruhukiramo. Haleluya haleluya haleluya. Ateko jeve yagiye mu gituza cya Aburahamu ajya kuruhukiramo. Noneho ngo sinzi ukuntu nyamutunzi yashize amaso hejuru ngo ari kureba aho Lazaro ari. Ngo hanyuma Imana imufunguriraho amaso ngareba aho Lazaro ari. Ngakibona Lazaro ngarataka. Haleluya. Yewe Yesu Kristo. Nyamutunzi yaratatse cyane akibona Lazaro ngaravuga ngo yego Aburahamu we ngo mbabarira umbwirire Lazaro akoze isonga ry'urutoki rwe mu mazi hanyuma nonganyirize kururimi rwa nyamutunzi koje efe. Haleluya. Ngo nibamtonganye urutoki rwa uriya Lazaro barushyire mu mazi ngatonyanze ku rurimi rwa nyamutunzi. Ayiwe bujya bicuzaga igihe cyararangiye. Mwene data uzihana ukiri mwese nawe numara gupfa bizaba byarangiye. Yifuje kugira ngo wa undi yimaga ibyo kurya. Yifuje kugira ngo wa undi watoraguraga ibyo kurya by'uvungukira iwe ari utonyanza urutoki ari utuzi wenda gatonyanga kire ku rurimi rwiwe. Yari yatsababajwe cyane. Hanyuma baramusubije ngo yabaye wabimenyaga ntabwo wagombye kwifata icyo ukiri mwisi. Aravuga ati nawe wanezere ukiri mwisi. Ukiri mwisi wajyaga inyama. Ukiri mwisi wari ufite amadolari. Ukiri mwisi wambaraga ikoti bikemera. Ukiri mwisi atekoshe yego wari ufite amamodoka. Ukiri mwisi wari ufite za rumoroke. Ariko uyu munsi ukwiye kubabazwa kuko utatunganye. Ukiri mwisi ntabwo wafunguriye abashonje. Ukiri mwisi kandi ntabwo wahaye imfubyi n'abapfakazi. Ukiri mwisi wa nyamutunzi niwigeze uhereza abakozi b'Imana. Bene data Imana tubabarire. Reba nyamutunzi nijwi ry'Imana ryahise rimubwira ngo uyu nyamutunzi we akiri mwisi yubahaga Imana nubwo yanyuze mu buzima bubi we ariko yubashye Imana. Ni nayo mpamvu kuba yarababajwe nawe murekanezerwe. Haleluya. Abafite ibibazo rero muhumure mwe mwubaha Imana kuko Imana yacu ntabwo ireba abantu banezerewe gusa ahubwo ireba n'abari mu bibazo ariko baciye bugufi. Ireba babakene no gwakena ku mubiri ukubaha Imana yo mu ijuru. Uwiteka Imana nta mpamvu utazaguha ubugingo. Shaho babara ariko wubaha Imana. Ndazi neza yuko dore ntabwo ryari ryarenga. Wowe ufite amafaranga ukabura
kwibaga ibyo Imana yakoze iyaguhaye yasundi muntu nukuri kw'Imana nutubaye Uwiteka Imana Imana yo mwijuru iraje itera intambwe mu kazi kawe nawe itera intambwe muri botike yawe iratera intambwe ku ntebe yagushizeho nirangiza izabifata ibijye gushaka furaha ijye gushaka Mama Dieume mu bisizi ivuga ati cyo wababaye keshi dore wagombye kugifiriti kandi tuyivugira nagombye kugifiriti nanjye byambera mwababyeyi mwe nanjye nabona inzu bikemera n'imodoka yambera ikagira jyana kuvuga ubutumwa ariko wibitse imodoka 5 ndetse 10 ariko menya yuko ndagusabye ugaruka utamera nka nyamutunzi natwe byatubera ndagusabye nubwo waba umeze nka nyamutunzi ngusabye kugaruka ukubaha Imana bizaba ari byiza cyane kurushaho kandi ukirahanuke ku bintu Imana yaguhaye niba Imana yaraguhaye amafaranga numubone yuko yagwaye ngo yajye wowe n'umuryango reba umuntu mwegeranye udaheruka kurya umuhereze jya mu rusengero utanga icyacumi ndetse n'amaturo genda ureba abapfakazi n'imfubyi ubafashe byaba byiza cyane uvuze ngo se ko mfite imodoka 5 cyangwa 3 runaka katayifite nuko murusha imbaraga byonyine ubyibashije wakiranuka ko runaka nanze afite ngaba mfite inzu 2-3 none kuki ingenzi ifite runaka ko ntazo ugatanga imwe hanyuma Imana mwijika akora ngo wi umukozi wanjye arakiranutse nukuri kw'Imana Imana yo guha ubugingo ndetse ukiri mu isi kazaguhira ikagubukire ndetse no kurama mu izina rya Yesu haleluya nukuri ndakubwiye ngo nukorera Imana haba mu bintu byawe ufite haba no mu byo ukora Imana yo mwijuru izakubonja kugira ngo ubanze warama ukiri mu isi kuko urugukiranukira Imana numara kurama hanyuma izagutere n'akantu kuwe n'ubugingo reba kunezerwa kw'isi warangiza ugatera intambwe urukubaha Imana ikazaguha n'ijuru nta byiza birutaho bene data Imana yo mwijuru guhereza ubugingo ukiri mu isi ikaguhereza rwose ikazagwa n'ubugingo bw'ijuru kuko wubashye Imana ndagusabye rero wowe ukunyumva garukira ubaha Imana ntube nka nyamutunzi uriya Bibiliya ivugaho ubwo ube nyamutunzi wubaha Imana ndetse uyigarukire unakiranuke mu byo yaguhaye nudakiranuka uzabura ubusa hawa umukene ujya ushinyagurira nukura zagutanga mu gituza cya Burahamu mwene data mugabo garukiraho mugore garukiraho wowe ufite akazi garukiraho nawe utagafite ugarukiraho twubaha Imana muri byose tumenya yuko ari Uwiteka Imana iduhereza ibyo byose mbese unyuzwe gute ndababwiza ukuri ngo kunyurwa n'isoko y'ubuzima bw'iteka nge mbabwiye ibyo nanyuzemo ntimwabyumva nge ubona kuri iyi kamera nahuye n'ibibazo twaburaye bihagije mwabantu mwe muri kunyumva naburaye inshuro 3 umugabo inzara iramurya ararwara yafashe igitenga akizungurukaho inshuro 3 yajyanye yubamye agiye kuvamo imyuka ndakubwiza ukuri ko inzara yaraturiye biremera kandi icyo gihe nubwo yatugezeho uyu kigaragazo nzara suko Imana yari inaniwe kuza kudutabara Imana ntabwo yabuze n'itike ryo kuza kutureba hoya Imana irabireka bidusohoraho kugira ngo Uwiteka Imana tuzamuvuge isandi kumuvugaho ndagusabye garukiraho wowe uze wubaha Imana igihe cyarageze mvuye mu rusengero arambaza ngo Mama Dieume yo Mana yavuze ngo iki ndamubwira ni Imana yavutse ko tuzajya tugasigaza arangije kuko nabyo narimuhaye Yesu avuga ngo wararambiwe akivuga iryo jambo twararyamye hanyuma imbeba sinzanu yaturutse igi imyenda y'amapantaro 12 isiga ipantaro imwe mu gitondo agiye kureba yasanze ibitobagure by'amapantaro 11 hanyuma
agiye kwambara avuga ngo abarozi baturoze. Siko byari bimeze, ahubwo nuko yari yitotombeye Imana. Igihe cyarageze rero arambwira ati noneho iby'Imana yanyu ntago byoroshye, nkuko nawe uri mu kigeragezo runaka wabona ntabwo kiri gushira ukitotombera Imana. Ntabwo Imana mwijuru mwaburana, ni wanayibaza ati bimeze gute, kuko ibikora iri kugira ngo yegere ikigeragezo kikugeraho, iri kugira ngo utere intambwe wegere Imana, kigusunikira mu gusenga. Igihe cyarageze hanyuma ndamubwira ati dupfukame dusenge. Twarapfukamye turasenga, hanyuma ijwi ry'Imana riratubwira ngo wambonye. Imana turavuga ati yego, iratubwira ngo nuko yanyitotombeye kugira mumenye ko ari nge wavuganye namwe. Iyi pantaro narinze azayambara umwaka. Bene data, iyo pantaro nkuko mbibabwiye yayambaye umwaka, yayikuragamo nkayimesa. Undi mugabo yazaga kumureba nkamubwira ko adahari kuko ntacyo kwambara yabaga afite. Mwene data nafashe agatenge kamwe ariko nsigaranye mfite umwana unyaraho, icyo gitenge nto kigeze gicika kugeza igihe Uwiteka Imana yatubabariye rya jambo twitotombeye. Nibwo Uwiteka Imana avuze ngo mbagarutseho, nujya kurya ugahaga ntukibagirwe. Ushobora kuba waribagiwe wari umeze nkatwe. Ndakubwiza ukuri ko igihe cyarageze ajya gushaka akazi, arambwira ngo saa 3 nizigera umenye yuko nakoze. Nubona ngarutse mbere ya saa 3 umenye yuko turaburara. Igihe kimwe agiye gushaka akazi mbona azanya agafuka gashyashya. Bene data, ndihuta cyane ndavuga ati papa Dieume karibu. Mugende kukamusaba, azi imbere arambwira ngo mama Dieume nukuri nta kintu mfite. Ndavuga ati zana ndebe. Nkibimubwira arambwira ngo ntabwo nahashye, ubwo nazanye akabwana, nazanye imbwa. Mwababyeyi mwe munyumve mwese, wori mu kigeragezo cy'inzara, natwe twese niko tumeze. Ariko nyemerera nkubwire wowe ufite icyo kurya uri kwanga kunyurwa, ari guzanga kunyurwa, Imana ikwereka ibyatumunyurwa. Igihe kigeze nagiye kura mu gafuka nsanga nikibwana kimbwa azanye, nikibona narisamarira menshi. Ndamubwira nisi iyi mbwa turayirya. Arambwira ngo yaba yari kugenda abona nimbwa imeze neza ahita yifata arayizana. Bivuga ngo uri mu kigeragezo nta buri kindi. Ndakubwiza ukuri ngo inzara yaraturiye, ahantu twari dupangishije cyangwa se dukodesheje natoraguragayo ibishimbo mu mbuga, hanyuma twabibona ni igice kiba kuri tugashima Imana. Uri kubona hano kuri kamera ntacyo mbaye kubera kunyurwa. Mwene data, njye ntacyo mbaye, nta n'isoni zo kubivuga mfite. Haleluya. Njewe nta soni zo kuvuga ko natoraguye ibishimbo mfite, nta soni mfite zo kuvuga ko nirirwa ngenda ndi gukodesha. Mwene data, ushobora kuvuga ngo njewe banseka sinavuga ko nanyuze mu buzima. Uracyafite igihe. Imana ibyo ntago ari gishaka, ishaka ko tuvuga ibyo yatukuyemo, ishaka ko tuyivuga abantu bose bakavuga ko mwijuru hari Imana. Ndakubwiza ukuri ko igihe cyarageze mpura n'uwo nasenge yasubijwe, yamaye inoti ya 5 yandutira miliyari. Wa muntu urukundeba wampereza iyi saha, iyo noti ya 5 narayihashye. Umwana wacu w'imfura ari we Dieume aravuga ati mama ugura agafuka iki ko mutekere papa yarwaye. Umwana yarazi ko se yarwaye kandi rata bene data nta burwayi yarafite, ahubwo yararwaye inzara. Umutware wanjye yararwaye inzara, namaze kubihaha nigera mu rugo maze ndavuga ati baba Dieume mpuye n'Imana. Nkibimubwira yahise abona imbaraga, arahaguruka aravuga ati bigenze ute? Ndamusobanurira. Hanyuma mbona arahagurutse agira imbaraga zo kuca bugufi, maze agendesha amavi ari gushima Imana yuko turarya. Bene data, yagurutse ari gushima, nta kinini cy'umutwe nigeze muha, nta nubwo bamuteye urushinge, ahubwo yararwaye inzara. Ayiwe Mana we, yararwaye inzara. Hanyuma arahaguruka
aratembera ari gushima Imana, atembeza amavi, hanyuma Imana icyubahiro kuba turarya. None wowe urinde kuki udashima Imana? Wowe ugifata ku dolari bikemera, wowe ugifata ku manyarwanda arenga 20 bikemera, mu gihe tutari twabona n'igiceri cy'ibihumbi 100, ariko turanyuzwe. Nukuri kw'Imana ndebe kuri kamera, wagira ndi umugore utamu urupango kubera Imana iraduhishe. Wowe nuyuba hagati izaguhisha, nuyuba izaguhisha, izatuvugana kuko twayigarukiye neza. Nk'uko umwana ateta kuri nyina, natwe niko duteta ku Mana. Dufite amasezerano mashya, yarambwiye ngo uzamvugire nzaguhemba. Nawe nubona senge aminota imwe ya 5 nubwo amamiliyoni ubu rwose pe iya 5 yakemuye ibibazo byaruta ibyo miliyoni yakemura iyi saa tuvugana. Ndakubwiye twaratetse muhoreza igikoma vuba vuba, umwana ari kumbwira ati mama papa yarwaye. Nukura amaze kukinywa mbonya ha Imana icyubahiro, agendesha amavinzu yose ari guhimbaza Imana. Mugabo uri kunyumva, wowe wapfukamira ibyo kurya ntago wabishobora kubera icyuri cyo. Ariko ndakubwiza ukuri ko Imana yacu niyo Imana y'inyacyubahiro, yiyubashye ugaca bugufi igushyira hejuru. Ndakubwiza ukuri ko Imana yashatse hari icyo yagusunikira kugira ngo nawe uyishake. Ndakubwiza ukuri ko rero ugomba kugarukiraho. Ubura Imana izitwa Imana, wambara ubusa Imana izakomeza kwitwa Imana. Haba mu bibazo haba mu bisubizo, Imana tukwiye kuyubaha. Ntutuke Imana ngo nuko waburaye. Hari abantu babarya amafiriti bakarya inyama n'ibiki, ntibibuke Imana. Nawe wabonesheje utuboga n'ibijumba, nabyo byitwa kurya. Nujye ubona uriye ujye uhimbaza Imana, kuko byose biva mu gushaka kwayo, nibwo bumana bwayo. Haleluya haleluya. Bivuga ngo niba yari inyama nawe ukajya imboga gusa, byose bizavuga ngo yatetse n'undi yatetse. Kandi ikindi bahuriraho ni kuri wese. Uwari inyama ntabwo azituma ahagaze, n'uwari ibijumba ngo yitume aruka sutamye. Bose bazasutama kuko Imana ariyo yo kujya hejuru. Haleluya. Imana niyo igomba gushyirwa hejuru. Nubwo warya inyama, warya ifiriti, warya mayoneze ku mugati, nanjye ngajya ibishogoro, ngajya n'igitoki cy'amakashi, twese nitujya kuri wese tuzahuraga ikugogwa iki kimwe cyo gusutama tugiye gukora bya bindi muri wese. Ndakubwiza ukuri ko rero ikintu twakubaha ni Imana yaremye ijuru n'isi. Nagiraga ngo rero wowe wari ufite ibyo ufite, garukira unyurwa no kuhagaze kandi ukiranuke. Imana yo mu ijuru kugira ngo ikugirire neza. Noneho nujye ubona haraho yagukuye, uzajya wibuka iminsi yawe ya kera, hanyuma uramburira Uwiteka Imana yawe amaboko. Nanjye rero nifuje kubagezaho iri jambo ry'Imana, kuko Imana ntayitakura umuntu, nta nayitamushyira. Hari nubwo yanagukura mu bukene ikagushyira ahantu hafatika ukajya bya bindi utaryaga. Nukuri ge cyarageze jewe umuntu ampa amafaranga nguzu umuceri amaveri 4, noneho dushize ku siniya twarariye tubonye tubisigaje. Nahise mbaza bya biryo ntiwabiryo we wabagahe igihe twaririwe n'inzara. Ayo maverane numvise mfite nk'imifuka 4 mu nzu, numva ndanezerewe. Ndavuga ati wabiryo we wabagahe, wasambaza we wabagahe, kubera iki nanezerewe ibiryo by'umunsi umwe. Numvise Imana inkore surprise. Ndakubwiza ukuri ko iyo umuntu abonye nk'inoti y'ibihumbi 50, nukuri twumvaga twafashe Imana, tukumva ikoze ikintu kifatika kigaragara. Nukuri tukumva ikoze ikintu kinini. Nubwo wabona ucya, Imana irampishe n'umuryango wanjye, cyangwa nubwo nahuye n'ibyo byose sinigeze ndwara bwaki. N'abana banjye nta bwaki barwaye n'umunsi warimwe. Umugabo wanjye umurebye nawe ni umusore, nukuri ni umusore. Imana iraduhishe kubera twayubashe. Nta bwaki nta mavunja, uretse wenda ibyo abantu baturushe batizera bumva yuko ntacyo tuvuze, abandi ngo twabuze icyo tukora.
ngo niyo mpamvu twakurikiye Imana. Siko bimeze nkuko babyibwira. Twasanze gukurikira Imana ari umusingi ukomeye. Gukurikira Imana ro byaratunyuze, wambona ukagira ngo ntaha mu rupangu, wambona ukagira mfite imodoka cyangwa se mfite ibiryo mu nzu nkuko abandi babigira. Siko bimeze, ubwo twe twaranyuzwe kubera Imana yaremye ijuru n'isi. Igihe nikigera Imana nayizi neza ko dukeneye ibyo kurya. Imana yo mwijizi neza ko dukeneye aho kutura. Imana izi neza ko dukeneye n'imodoka natwe byatubera. Yambona yuko twebwe natwe yuko twagenda kuri kunuza kuri moto cyangwa imodoka yitwa yacu cyangwa urupangu natwe rwitwa rwacu, ariko twamaze kunyurwa n'Imana ishoboye byose. Ibyo nabyo izi ko tubikeneye. Mu gihe tugitegereje Imana yo mwijuru yuko izadutunga inkoni, izayidutunga babandi badupinze bakiriho, izayidutunga babandi bavuze ati babuze akazi bakiriho. Mu gihe nzaba ndi kugendesha imodoka yanjye gutya, kuko isi n'ibiyuze ari byo Uwiteka. Haleluya! Isi n'ibiyuze niba ari byo Uwiteka, nanjye yangira neza nkiri mu isi. Bantu bari kunyumva, muze twige kunyurwa kandi dukiranuka, twicisha bugufi imbere y'Imana yo mwijuru. Nukuri wa mubyeyi we mbese uranyurwa, wa mugabo we uranyurwa, wa mukobwa ufite akazi we uranyurwa, wa musore we uranyurwa. Ndabasabye muze twige kunyurwa, tukiranukira Imana kandi dufashe imfubyi n'abapfakazi. Niba ufite icyo kurya, umenye ko nyuma yawe hari abandi bari kuburara. Ntabwo uzakorera Imana wariye gusa, nuzakorera Imana wambaye inkweto zitwa congo, ntabwo uzakorera Imana wambaye ipantaro nziza cyangwa ikoti. Twakoreye Imana kuva kera kose twambaye n'ubusiremera kandi tabuze ibyo kutwambika. Iyi saa tuvugana itwambika mu gihe bishatse kandi tuwakorera Imana. Mu gihe wowe ukwikoreramo, ndakubwiza ukuri ngo haba mu bibazo wowe korera Imana, Imana izakugirira neza. Uko yadutindije mu butayu iri kutubwira ngo nikigiye kuzadutegera, natwe twihute nk'abandi. Haleluya! Wowe ukuntu yatumye imbeho kujyaho niko igiye kuzakwambika ikoti. Ndagusabye rero wo muntu urukunyumva kugarukiraho ukemerera Imana. Natwe twese turategereje kandi icyo nzi neza ko nuko Uwiteka Imana ni Imana itabara. Nubwo twaba mu mupanga iraturihira. Imana yacu iraturihira kandi tukaba mu nzu nziza dushaka kandi kayiriha. Mu kuyiriha ntabwo ro ducuruza, na kindi kintu dukora. Wa muntu uri kunyumva, Imana ikoresha abantu bayo barimo umuka w'Imana bakaturihira inzu ndetse n'icyo kurya. Uri kubona ntabwo tumwaye, ariko Imana izabigenza neza. Nawe kugira Imana ikugirire neza rero nuko waza ukayiyungaho, maze Uwiteka Imana ikakugirira neza, ufashe imfubyi n'abapfakazi. Murakoze cyane rero abanyumva mwese. Imana amahoro ibaha umugisha, kandi mbasabye kugira ngo mwebwe mwese muze duce bugufi kugira Uwiteka Imana nayo ituyobore. Munyemere turangizanye iri sengesho, kaduce bugufi dusenge. Uwiteka Mana yacu, mu izina rya Yesu nongeye kugushima. Haleluya! Ngushimira yuko ubanye natwe, uvuze yuko tugomba kunyurwa, uvuze yuko data tukugarukira. Uravuze ngo nitugukurikira natwe uzajya mu byacu. Ushimwabwe icyubahiro rero data, ngo Uwiteka Imana isi yose ndayikweretse izankurikirana, naho bahereze kunyurwa no gukiranuka. Kandi data abazemera uzabahembe n'ubugingo. Urakoze kubikoreye kwiyubahisha. Bisabye nizeye kubanye na buri wese mu izina rya Yesu. Amen. Nimugira amahoro y'Imana.